Sinzi ukuntu ndibuze kubita bariya ngo ni ba buryohe ki, nimba ari ba buryohe mabere ya ba nyina. Mbabwize rero ukuri, bariya bantu bari kurira kuri videwo zanjye bakavuga ngo ndi gusenya ingo z'abandi. Wa mugabo we, muraza wa mugabo we n'umugore, muraza kuzana iyo discipline nkeya mufite ihure n'iyanjye ya hafi ya ntayo, ndabatwika pe. Iraza guhura n'iyanjye ya hafi ya ntayo. We wa mugabo we, kwanza banakwirukanye mu gisirikare kubera discipline yawe nkeya. We ngo ni buryohe nyakuryohera imihanda we. Twike hashye. Wa cyohewe cy'umugabo n'icyo cyohe cy'umugore wawe, uri kumva? Njyewe ndabiyamye, mujye mukora ibyanyu, nanjye nkora ibyanjye. Ibyo mukora niba byubaka abantu, it's okay. Nanjye ibyo nkora niba bisenya abantu, birandeba, urumva? I don't want peace. I want problems always.